Ariko tuba dushaka kubwira abareyo ikintu gihari, ikintu cyarangiye. Uwo mwana Jean de Dieu yasinye imyaka 2, ni umukinnyi wa Rayon Sport for 2 years. Izindi transfer tuzagenda tuzibaho. Tuzigarukaho. Mbere yuko twinjira mu ma operation, Axel, reka urebye tubabwire, Mukura. reka tubahe uwo mukinnyi, Akarere ko kadahemba uwo wa mugani. mukinnyi uwo. Ni 100%. Ni 100%. Yasinye he? Bivuga ngo abareyo Ni uzajya umukinnyi ubaha wa Rayon transfer Sport zirizo asampurusa, zirizo. atari bya bindi ejo bizahera. Jewe sinzaza mubabwire Manzuki amafaranga ya recrutement Rayon yamupropose niwo mushahara Yanga imupropose. Ubwo si uwo muntu Umushahara? Inde? Manzuki. Wo muri Uganda. Wo muri Uganda. Nta nubwo abareyo bakwiye no kumuganiraho, nta nubwo bakwiye kubarangaza ibintu bya Si urwego propaganda. rwabo. Ibintu bya propaganda biri aho ngaho. Umwana wo muri Marine uzanye. Manzuki, amafaranga Yanga na Simba zimuha. Manzuki ejo bundi ikipe yitwa Polisi ya Uganda yo muri Kenya, urumva, yashatse kumutwara ikubagaho irimo 50,000. Bisa Ni ikipe nk'umushinga. yazamutse umwaka ushize, ariko ifite amafaranga pe. Ariko Polisi byarayinaniye ku 50,000, kuko Simba na Yanga ziri mu 100 kuzamura. Afite deal mu Bugereki y'100,000. Urumva? Uyu niwe mukinnyi se? Banamutubwira. Abonye? Muramuzi? Uwo ni umukinnyi wa Rayon Sport. Wa Marine cyangwa wa Marine? Ni umukinnyi wa Rayon Sport, yayisinyiye imyaka 2, ahabwa miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Avuye muri Marine. Uwo ni umudefanseri mwiza cyane. Gukina cyane. Rayon Sport hano mwakoze deal. Uyitwa nde? Yitwa Jean de Dieu. Jean de Dieu. Muri muri Marine ariko. Niwe wakinaga na Uyu yakinaga na Thierry na sezi na ishize. Thierry. Ariko Uriya wo muri Thierry. Kiyovu. Kiyovu ni nawe yabaye Thierry bashaka. Thierry Kiyovu. Kiyovu None ni se nawe uyu ni yabaye. umudefanseri? Cyane. Yeah. Akina Uno muri Arsenal. wakinanaga 20. uyu yakinanaga n'umwana wa Amerika muri Marine muri defense. Cyane. Umwana Umwana Amerika. Amerika yitwa nde kweli? Umwana Amerika nawe asigaye akina muri Marine. Zigamanzi ya Amerika afitemo umwana w'umuhanga, n'izina rye rirazwi, yitwa Rushema Chris. Uramuzi Rushema Chris? Aksiniye n'uyu nguyu muri Marine. Muri Marine. Uyu rero Amerika uramuzi, uyu ushinzwe ibintu bya mubonana siporo. Amerika Muri namuzi muri Yave hari akabutare hari aho. Uyu None se ni uyu umukinnyi wa hatari? Azi gukina. Jean de Dieu. Njyewe match ya nyuma namubonye ejo bundi nari ndi Rusizi, Marine ikina na Espoir, yamaritse abataka babiri ba Espoir. Ndavuga ni umupeti, ni umuhanga kweli. Kuko Oya, urabona none se- Kiyovu- oya, ni na umwaka Kiyovu ushize. niyo yabanje basanga aracyafite umwaka. Uyu ni usimbura Clement. Ntabwo Icyo njye byashoboka. mvuga ni ukuvuga ngo ni umukinnyi koko umuhanga nk'uko Ariko Rayon mubivuga, Sports ariko ni ishobora umukinnyi uje kuba titulaire ku buryo yaziba icyuho cya Cyane. Kerema. Erega Kerema agiye. Rayon Sports ntiyagiye yakura Biragoye. abadefanseri bakaba successful Umwaka ejo. umwe. Manzi Thierry si waraturutse? Clemence yaraturutse muri Marine. Erega naba Amza nuko ugize wenda icyo nakwita nk'imyitwarire mibi muri Rayon bikanga, ariko ni umudefanseri mwiza, n'ubu muri Espoir baramubira ikibazo kikavuka. Buri hari amakuru namenye ngo umuntu bita Rwasamanzi ikintu kireba no gutoza abadefanseri ari impeccable. Amuza ameze neza muri Espoir. Biteye ubwoba. Yakina Amuza, neza. Amuza. Adahari Runanira. Espoir bimeze Umwana nabi. Ndishimye cyane uriya mwana. Ah, none ubu ngubu bameze gutya. Ikinshimije ni uko Waye inka yanjye. nagize umwanya wo kuganira nawe. Umutipe Kirima yamu Urumva Aime, ubukwe arabusoza. nagize umwanya wo kuganira na Regis. Amuza. Jean de Dieu abareba bamwakiriye. Yaragiye mu madésordre, urumogi rumaze kumwangiza, Cyane na barumufatana Olivier. barumufatana muri camp. Burya Abdu yamwirukanye yamufatanye urumogi muri camp. Uyu mwana naganiriye nawe, mugira inama Amuza, niba yongeye akaba umukinnyi ukomeye ndishimye. Umva nkubwire, Amza i Rusizi ni umuntu njye Ni twaganiriye umukinnyi kenshi. ukomeye nyine wo ku rwego Yes. rwa Espoir. No, si icyo bivuze. Utazibeshya ngo Reka uratokora ifuku. Oya, Si uzigira icyo inama. ngicyo, si icyo ngicyo. Hari ibyo bita gutokora ifuku. Ah, ah, ahubwo uvuga ngo Ntabwo aba uriya Amza, bakinnyi ikintu kimwe mu bintu Amuza yarenze Amuza si undi wafunganywe na Kwizera cyagiye banyweye urumogi? Amuza si wajya gusohoka muri za Rukare zero n'iki? Yego. Buriya hari igihe Bugesera bagera bakubwira Bugesera baramubuze. Bakubwira ngo injangwe yaraye mu gasozi bahindutse inturo, wijya kuvuga ngo azagezaho ngo agaruke ngo abe umukinnyi Oya, yaragarutse. ku buryo wamwibeshyaho ukamuzana muri Yaragarutse. Nationale, muri za Rayon, Ikintu za cyabaye APR. kare. Reka reka, buriya aba yagiye. Yambwiye motif numva irumvikana. Buriya yagize ibyago atakaza muzehe we. Noneho muzehe we yatabarutse ngo bari bafitanye promesse y'uko ngo agomba kumwireka, urumva, ari Amza yifuza kubona. Noneho mama we akunda kurwara cyane. Yaratabarutse mu minsi ishize. Yagiye i Rusizi, Gatera amujyana i Rusizi. Mbere y'uko nasinyishwa ba Kamuzinzi, perezida wa siporo yaramubwiye ati ibintu ni bibiri. Tuzi ko ikinyabupfura cyawe kidashobotse. Arababwira ati ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru, mugiye kubona Amza abantu batigeze babona. Kare ibi ndabikubwira nk'umuntu mbere ko oya ubuhanga bwe ntawe utamuzi muri Marine, ntawe utamuzi. Ariko hari abakinnyi amakipe matoya. Exact. Hari abakinnyi amakipe matoya. Icy'ubuhanga cyo ntawe ugishidikanyaho, ahubwo ndi kuvuga kuri comportement. Imyitwarire yarahindutse ubu ngubu no mu ikipe ya Espoir, kugeza nubwo batekereza kuvuga ati why not mu bantu dutekereza nuko bafite umukapiteni umaze iminsi, ni umwe mu barideri ubu ngubu ari no muri Espoir, avuga ati ngiye ko byagenda kose ngomba kwiratarapa, niyo mpamvu nemeye kugira Rusizi, hazagaruka i Kigali ndi ku murongo n'umudefense. Yarakubeshye nyine, mwarahuye arakukanga. Oya njyewe icyo niba akina, niba ari umutitirere akina ameze neza, no mu ikipe nkuru yagarukaga cyane, kuko experience amaze kuyigira, amaze gukura. Biragoye ikipe nkuru ya Espoir biragoye ku buryo wabaye Kiyovu na za AS Kigali na za Kingo zimuzane izi za wenda AS Kigali yamuzana, ariko iri kipe ya Rayon Sports ni ikipe ikinira kuri pressure, ikipe oya ntago erega aracyafite n'umwaka itoroshye gukina hariya, nacyo hariya. Kare ubu bivuga ko deal ya Nuza Faustin ipfuye. Oya ntago aricyo bivuze, oya oya baracyamukeneye, abakinyi benshi araza kwicara. Ariko rero ku rundi ruhande attention, ubundi Rayon Sports ihari muri iyi minsi ayo niyo mafaranga yayo esheshatu nukuvuga ngo ibizamo 20 za Faustin rwose tugarutse kuri ya transfer, nukuvuga ngo gusa icyiza kirimo nuko akiri umwana asubize ifoto ye muri Marine, umwana ukizamuka we amafaranga barayo ngayo ku mwana ukizamuka 6 imyaka 2, ariko urumva nibizamo Faustin esheshatu imyaka 2 urusenda baba we Reje urusenda usarakura nta n'ikinyabiziga yakuramo agura ikibanza wenda unuko aje kwigaragaza wenda nyuma y'icyo gihe ashobora kuza ageze muri mirongo nabyo, kuko kugwa muri Marine hano ushobora kuko n'umwana na APR yatekerezagaho kuba yazamura, ariko umwana akareba ndazamuka muri APR Clement agiye gusubirayo, sibyo Prince arahari, Aimable arahari, sibyo ndajya gukina byo kongera amasezerano byarananiranye. Icyo rero bivuga ngewe uko mbibona imfuruka ndi bubibonemo itandukanye no muri kubibonamo, ni ukuvuga ngo niba yari uje guheka defense ya Rayon akaba atajya, kuko kugeza ubwo Rayon Sports nta defense ifite twavuga bazagendera Clement biravuga azajya muri APR, bazasubira muri APR, Samuel nawe Samuel se wamugenderaho ashaka kugendera kuri Samuel, abareba baravuga bati turashaka kumwataka. Ati niyo kintu cya mbere wese ugomba kudukorera abadefenseri wa, ariko uyu mwana we ni sawa, ariko tuba dushaka kubwira abareyo ikintu.